Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe nkuru ibabaje cyane ikomeje kugarukwaho n'abantu batari bake cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hose ku ma YouTube ndetse n'ahandi henshi hatandukanye ni inkuru y'akababaro yatunguye benshi cyane kuyumva ni inkuru ivuga ko Anne Rwigara yitabye Imana bitunguranye urumva ko rwose bibabaje cyane ni mu nkuru irambuye dukesha kinyamakuru umuseke.com gikomeza kivuga ko umukobwa wa nyakwigendera Asnapor Rwigara wari umucuruzi ukomeye Anne Rwigara yitabye Imana azize urupfu rutunguranye aho yaratuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari hashize igihe Anne Rwigara aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko asanganywe ubwenegihugu bwaho uyu mukobwa w'imyaka 41 y'amavuko yakundaga kuba no mu Bubiligi aho afite bamwe bo mu muryango we ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane nibwo inkuru y'urupfu rwe yasakaye ku mbuga nkoranyambaga amakuru avuga ko yaguye muri Leta ya California aho yarwaye igihe gito ababara mu nda Adeline Rwigara umubyeyi wa Anne utuye Kigali yabwiye BBC dukesha inkuru ko urupfu rw'umukobwa we ari amayobera yagize ati ntiyararwaye iminsi n'iminsi ngahe gusa n'amayobera gusa Anne Rwigara ava indi imwe na Diane Rwigara bigeze kwinjira muri politike muri 2017 ashaka guhatana mu matora y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda muri uwo mwaka Anne yarezwe icyaha cyo kugambanira guteza imidugararo muri rubanda icyaha yarahuriyeho na mukuru we na nyina ariko abo bashinjwa n'ibindi Anne Rwigara yaje kurekurwa n'urukiko ariko mukuru we Diane n'umubyeyi we Adeline bamaze igihe kirenga umwaka bafunze murumva ko rwose bibabaje cyane naho nyuko ikinyamakuru umuseke.com cyabivugaga naho ikinyamakuru igihe cyo gikomeza gitangira inkuru kivuga ko Anne Rwigara umukobwa wa Asnapor Rwigara ari umucuruzi ukomeye yitabye Imana azize urupfu rutunguranye aho yabaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari hashize igihe kinini Anne Rwigara ataba mu Rwanda kuko asanganywe ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika inshuro nyinshi yabaga ari muri Amerika cyangwa se mu Bubiligi afite abantu bo mu muryango we ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kane nibwo inkuru y'urupfu rwe yatangiye gusakara ku mbuga nkoranyambaga amakuru yizewe agera ku gihe dukesha inkuru avuga ko Anne Rwigara yaguye muri Leta ya California kandi ko atarwaye igihe kinini yitabye Imana afite imyaka 41 y'amavuko Anne Rwigara ava indi imwe na Diane Rwigara wigeze kwinjira muri politike mu gihe gito muri 2017 nuko ikinyamakuru igihe gisoza inkuru kivuga ariko mu by'ukuri inkuru ikomeje kubabaza benshi ko na rwose umukobwa w'inkumi nk'uyu nguyu mwiza apfa bitunguranye uvuga ko ataranarwaye ibihintu bikaze cyane ni ibintu byakomeje kuba mayobera cyane reka twihanganishe abagize umuryango w'uyu mukobwa witabye Imana akurikiye nawe se Rwigara Imana nizere ko yamwakiriye mu bayo naruhukire mu ijuru reka tuguhe ikaze no mu yandi makuru Voice TV Rwanda icyo usabwa wowe no gukora subscribe Voice TV Rwanda nk'ibisanzwe nk'uko mubizi duhora tuba amakuru agezweho ari kuvugwa muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse nari kuvugwa hanze y'u Rwanda cyane cyane u Rwanda Congo Burundi Tanzania ndetse n'ahandi ku isi hose tuha amakuru agezweho ari kuvugwa reka ngusaba wowe utarakoze subscribe urebe ijambo ry'umutuku ryanditseho subscribe urikandeho bigufashe kujya ubasha kubona amakuru yacu uri umwe mu ba mbere ni inkuru tubazaniye ituruka mu karere ka Kayonza ni inkuru ibabaje cyane aho umugore rwose asaba ubutabera ku mugabo we wakubiswe ibipfunsi cyangwa se ingume agahita yitaba Imana ni inkuru ikomeje kugarukwaho na benshi
babaje cyane aho uwitwa Tuyishimire Christine wo mu murenge wa Kabarondo akarere ka Kayonza asaba ko yahabwa ubutabera bw'umugabo we witwa Mugabe Gilbert w'imyaka 32 wishwe mu buryo bw'amayobera. Uyu mugore w'imyaka 30 usanzwe utuye mu kagari ka Cyabajwa mudugudu wa Rutagara akavuga ko umugabo we witwa Mugabe Gilbert kwa 20 Ukuboza 2023 yakubiswe n'abagizi ba nabi mu buryo yita ko budasobanutse bikaza kumuvira mu rupfu. Mu buhamya yahaye Umuseke dukesha inkuru avuga ko umugabo we kuri iyo tariki yagiye mu busabane bw'ahitwa Nyagasambu atashye ahitira ku mugabo witwa Damu babanza gukina igisoro. Umugore we nyakwigendera ko bari gukina igisoro haje abantu barimo umugabo w'umusivile n'undi w'umupolisi bakaza kumutwarira telefoni. Tuyishimire Christine yagize ati umugabo witwa Damuru abura telefoni, umugabo wanjye aramutiza ngo akiruhamagare umenye telefoni yawe ahantu yaba iherereye. Barahamagara baramubwira ngo mudusangiye ku matente cyangwa se amahema kwa Mabure cyangwa se Imabre tubahe telefoni yanyu. Uyu mugore yavuga ko bageze aho bababwiye abageze aho bababwiye bakabaha telefoni ariko bagasigarana simukadi. Uyu mubyeyi avuga ko ibyo byakuruye kutumvikana bituma umugabo we akubitwa igipfunsi mu musaya. Avuga ko umugabo witwa Izere Rusine Adamu wari waje gusura umupolisi ari we ukekwaho kuba yarakubise umugabo we bikamuviramo urwo rupfu. Ati simukadi nizo zateje imvururu uwo musore w'umusivile agiye gukubita Damuru umugabo wanjye aravuga ngo have utica umuntu. Uwo muntu aba ari we ahindukira akubita umugabo wanjye ngume mu musaya. Umugabo wanjye araza bisanzwe ariko ageze mu rugo ibintu bihita bikara. Yabwiye uyu mugore we ati ibimbayeho ubibaze Damaseni cyangwa se uwo bari bajyanye kureba iyo telefoni yari yibwe. Uyu mubyeyi yavuga ko yajyanye umugabo we kumuvuza ku bitaro bya Rwinkwavu bakamubwira ko ingume yakubiswe yamuteye kuviramo imbere amaraso akaba menshi cyane agasunika ubwonko bukava mu mwanya wabwo. Bahise bamuha urwandiko rwo kujya kwivuriza kuri Kigali CHUK ariko kwa 23 Ukuboza 2023 biranga aza kwitaba Imana. Yo murumva ko rwose bibabaje cyane. Reka kandi Voice TV ihanganishe uyu muryango wabuze umugabo kandi uyu mugabo yongere agire iruhuko ridashira.